nongeye kunezerwa cyane nejejwe n'uyu mwanya mwiza cyane mbonye wo kugira ngo dufatanye uyu munsi wo gusoza amasengesho tumaze iminsi 7 turimo yo gusengera cyane cyane abataramenya agakiza ndetse dusaba n'umwuka w'Imana kugira ngo tuwuvugururwemo twuzure dusenderezwe kugira ngo tubashe guhagarara tudatsinzwe ndetse tuvuga n'ijambo ry'Imana dushize amanga aho umuntu ari hose kuba akunda Imana kuba bahamagawe kubiyumvamo ko bafitiye umuhamagaro. Ndagira ngo rero nifatanye namwe gushima Imana ko yabanye natwe muri iki cyumweru cyose. Imana yagiye idufasha, hari abo twagiye duhura mu gitondo cya kare bene data tukabyuka tugahurira kuri Zoom tugasenga nk'amasaha 2 uko Imana ituyoboye, tukabyuka saa 8:30 saa 9 za mu gitondo tukinginga tugasenga. Imana ishimwe cyane. Tugiye rero gusoza amasengesho tureba n'ubundi undi muntu w'Imana nawe wajya gasenga, nawe yari afite umuhamagaro, yari afite ikintu navuga ishyaka ry'umurimo w'Imana, kandi yari yarahamagawe nk'umuhanuzi ndetse umwinginzi ndetse umuntu witangaga. Imana yakoresheje ibitangaza cyane. Imana rero yabanye n'uwo muntu yigeze kugira ibikomeye. Uyu muntu navuga mushobora kuba mumuzi, ni umuntu dusoma, mukozi w'Imana dusoma mu gitabo cy'Abami ba mbere ibice 15 duhereye ku murongo wa mbere. Uwo mugabo rero akaba yitwa Eliya. Eliya ari umuhanuzi w'Imana. Eliya afite inkuru nziza cyane, ariko kuko yari umuhanuzi w'Imana niko yagendaga ahura n'ibikomeye. Eliya Imana yamukoresheje aza kwica abahanuzi b'ikigirwamana cyitwaga Bayali. Abariho umutegetsi navuga umwami wariho muri icyo gihe cye witwaga Ahabu ndetse n'umugore we Yezebeli barababaye cyane kuko bizeraga icyo kigirwamana, bizeraga Bayali. Ndetse bumvise ko abo bahanuzi ba Bayali bapfuye, baravuga bati ibi bintu Eliya akoze nawe agomba kubizira, kandi yari yahawe ubutware cyangwa se ubushobozi, imbaraga zo gukuraho abahanuzi ba Bayali yari yabuhawe n'Uwiteka. Baravuga bati natwe tugomba kumwica, cyane cyane uyu mwamikazi Yezebeli yahize Eliya cyane, arahiga umuhigo ati nanjye nzakwica. Eliya byumvise icyo yakoze. Uyu muntu w'Imana yarahunze. Guhunga si icyaha, yarahunze ahunga Yezebeli, kuko Yezebeli icyo gihe yari umwamikazi, yari afite ubushobozi cyangwa se navuga ubutware muri icyo gihe bwo kuba yakwica Eliya. Eliya icyo yakoze yarahunze, arahunga aragenda, aza gufata urugendo, agenda wenyine, agenda urugendo rw'umunsi wose ngo aza kugera mu ishyamba. Tubirebye ku murongo wa 4, Abami ba mbere ibice 19 ku murongo wa 4 haravuga ngo ariko agenda wenyine urugendo rw'umunsi umwe mu ishyamba, ahageze yicara munsi y'igiti cy'umurotemu yisabira gupfa. Abwira Uwiteka ati ndarambiwe ndananiwe, icyamara ni uko wakuraho ubugingo bwanjye, nta kintu ndusha basogokuruza, ntabwo mbarusha ubwiza. Eliya yageze aho ananirwa, Eliya yageze aho yumva ashonje, Eliya yageze aho bimurambira, avuga ati mbabarira nipfire, kubera ko yananiwe cyane. Urugendo rwari rumuruhije, urugendo rwo kugenzwa n'umuntu n'abantu bashaka kumwica, kandi bari kumwica koko. Guhunga hari aho bigera umuntu akananirwa, ariko Imana yabanye na Eliya. Aha niho nshaka kugera kugira ngo nawe ngukomeze mu gihe uzaba ufite ibikomeye. Dusoza amasengesho, imbere hari ibikomeye, imbere yawe hari ibikomeye, ariko Imana izabana nawe kandi izakugaburira. Eliya yageze aho asonza pe, arimo guhunga. Imana imuzanira ibyo kurya, aragenda, ageze aho aryama munsi y'igiti kubera umunaniro n'inzara. Maze umumarayika aramusanga, marayika w'Imana aramusanga. Yamusanze ubwa mbere amushyira ibyo kurya, amushyira n'amazi yo kunywa, arongera amusanga ubwa kabiri. Tubirebe inshuro ya kabiri ku murongo wa 7 haravuga ngo marayika w'Uwiteka agaruka ubwa kabiri, akora kuri Eliya, aramubwira ati byuka urye, kuko urugendo ari rurerure kandi ruragukomereye. Bene data, urugendo ni rurerure kandi ruragukomereye. Imana igitureba ikabona urugendo turiho ni rurerure cyane kandi rukomeye, ariko igishimisha ni uko igiza ikaduhumuriza. Umumarayika w'Imana yaraje ahumuriza Eliya,
amuha ibyo kurya, amuha n'icyo kunywa, arangije amubwira ati ibyo kurya uriye bizagukomeza iminsi 40. Igihe arazamutse ajya gusenga, agera ku musozi w'Imana aho basengeraga, ahageze aho hantu hitwaga Horebu. Ahageze kuri uwo musozi w'Imana, agezeyo yinjira mu buvumo yigumiramo. Twakomeza tukareba uko Imana yamuganirije. Icyo ashaka kukubwira ni uko mu gihe uri umuntu w'Imana, mu gihe tumaze iyi minsi 7 dusenga wowe nanjye, ukaba wenda ufite umunaniro, wenda se urashonje, kandi Imana hari ikikubwira uyu munsi wa none kuko yakibwiye Eliya. Niba ukomeje urugendo ukagera aho unanirwa kubera ibikomeye, kubera abaguhiga, kubera intambara, kubera ko se umwanzi hari ibyo yahagurukije, ntabwo twasezeranijwe kutagira ibibazo, ibyo tubimenye, ariko Imana irahari. Nunanirwa ugasonza izakugaburira. Imana ishimwe cyane. Nawe uragaburiwe umunsi wa none, ugaburiwe ifunguro ry'ubugingo. Ijambo ry'Imana iguhaye amazi yo kunywa y'ubugingo, nta nyota uzagira mu rugendo. Nubwo bikomeye, urugendo rurerure, ariko umumarayika arahari, azamanuka kuzanira ibyo kurya nka Eliya. Kandi iyo dusenga burya n'ibyo kurya tuba twihunikira. Iyo dusenga iyi minsi 7 tumaze iminsi dusenga, dusengera abatarakizwa, twihunikiraga. Dusoma ijambo ry'Imana, twigaburiraga, umwuka wera tugaburiraga n'ibyo kurya by'Imana, kuko ijambo ry'Imana ni ibyo kurya, ni umugati wa buri munsi udukomeza. Reka rero bene data, dukomeze kuri iyi soko, dukomeze tugume ku Mana, dukomeze inzira azatugaburira. Imana izatugaburira. Marayika w'Imana azamanuka atuzanira ibyo kurya. Ntabwo uzasonza. Rero nagira nkubwire nti komeza urugendo. Nubona bikomeye, ubaze Imana. Imana ibibireba, kuko uri umukozi wayo, uri umuhanuzi w'Imana, warahamagawe, ufite ishyaka ry'umurimo w'Imana nka Eliya. Ntabwo Imana izaguta, ntabwo Imana izagutererana, ahubwo izagufasha, ikugaburira ukomere mu rugendo, gutyo ugira imbaraga. Ntabwo uzacika imbaraga mu rugendo nubwo rukomeye. Ijambo ry'Imana rirahari. Imana iragukunda. Nagira ngo ngushimira ko wabanye nanjye muri iki cyumweru, ngushimira amasengesho yawe, ngushimira subscribe, ngushimira share ukora, ngushimira kandi like n'amasengesho. Turi kumwe nawe, ndakwibuka mwebwe muri kuri contact za telefone yanjye kuri WhatsApp. Burya uko nkoherereza niko izina ryawe ndizi neza, njya nkwibuka nkagusengera kandi nawe nzi kunyibuka. Imana ikomeze kugirira neza, kwifurije icyumweru cyiza kandi nkwifurije gukomera mu rugendo. Imana ikomeze iguhe imbaraga zayo. Tuzakomeza ubutaha. Ndakubwira nti ndagukunda kandi nawe ndabizi ko unkunda. Turi kumwe rero ku masengesho, ntucike intege. Yesu aragukunda kandi azakomeza abane nawe ibihe byose. Ntabwo ari rimwe, ibihe byose. Marayika araje akuzanira ibyo kurya n'amazi yo kunywa mu rugendo. Ntabwo uzicwa n'inzara. Nuko rero komera mwene data, turi kumwe. Bye bye. Hallelujah. Turagushimira Mana, turagushimira ko twumvise, turagushimira ko wanye natwe muri minsi 7, turagushimira ko hari abagiye gukizwa, turagushimira gukiza umwuka wera kugira ngo dukomeze kugira dukiza amanga, kuko wawujije Petero, natwe nuko utwuje umwuka wera kugira ngo duhagarare tuvuge ubutumwa bwiza, benshi bakizwe, mwijuru huzure, ikuzimu habusa. Urakoze Mana ko ariyo ntego kandi kuzatubashisha iyi nshingano waduhaye kuvuga ubutumwa bwiza. Byose mbisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Urakoze Mana kubyumvise.